Njye nakubwiye ngo Yego, yego. Atuje. Nanjye Ariko ntihakumva, umva, ntihakumva. umva, umva, umva. Oya, Yewe. Funga iki kintu wowe. Kariho nanigiriye hano. Ujya hariya se kubera icyo uje aya masaha ko yari ayanjye, njye nari navuze ko ngiye mpazi iyi saha. Ariko rupaca wabaye gute? Ah, cyenda wa. Njyewe naje hano, nje hano uje nkurikiye. Ubundi Ubwo se uje uje kujya kuhamara hehe? Ubu cyo uje kuhamara iki? Kagenda, reka nigende. Ni nubwo uje kuhamara iki? Oya, reka Njyewe nigende. nijye ubanza. Njye ntabwo ninjira. Nijye Nawe ujyayo mbere. Ujya mbere se kubera iki? Nijye ujyayo mbere. Kandi njye winjiye mu Rendez-vous marembo yanjye ni iya nona. Rendez-vous se wayihawe nande? Hano ni kwa muganga. Ahubwo reka nkubwire. Ni kwa muganga, nta makuru yawe ufite. Ntunkurikire. Ariko igira. Ntunkurikire wa mugabo. Ntunkurikire. Jya, ahubwo njye mva inyuma. Dore muri nawe turi. Reka njye ngende mbanze nkora ibyo naje gukora. Oya. Njye nakubwiye ngo Yego, atuje. Nanjye Ariko ntihakumva, umva, ntihakumva. umva, umva, umva. Oya, Yewe. funga iki kintu wowe, ntabwo ngiye. Mvugisha ute? Ni njyewe wa mbere. Ni njyewe wa mbere ufite Ngo iki? Njyewe ni njye uje hano. Oya, rata nabanza. Ni njyewe, umva. Ni Ibintu njyewe. byanyu ndabona bidasobanutse, murafata inzira musubire. Uno mugabo. Oya, rata ngera. Ese ubundi muri abahe? Ntabwo uzi kuvuga. Umva rata, ngiye nkubwire rata. Ahubwo reka nkubwire wowe. Oya, we. Njyewe, oya, none reka nkwereke. Oya, funga. Noneho Murashaka iki ubu? Njyewe nyine, njyewe nyine, njyewe nyine, njyewe nyine, njyewe nyine, njyewe. Wowe se, wowe. Njyewe nyine, hariya ndahari, hariya Oya, rata nari nje kwigira. Yewe, wari uje kwiba ku Ku ngufu, none ku ngufu uyu nguyu yambaye ikoboyi. Njyewe rata nari nje kwigira ku ngufurata. Ariko sinige muntu wababeshya, ntabwo twigisha ku ngufu aha ngaha. Mugende, ahubwo muzaza kundi munsi muzi n'ibyo mushaka. Ako akibura buryo we n'undi areba kurira mwiza. Wagiho niwe rwara umuhungu usore rwawe rutwishe. Ariko Rwanda kozi baba. Ariko mbese mubaze, wagiho ni hari ahantu ubundi bakoreramo ibi? Njye sindabizi. Mva n'umubwira wa rucucu. Hari ahantu ubundi njye kintu nzi habamo bya bigoro bimwe baterura urumva byatare ubundi njye ndashaka. Hano ushobora gukora ikuru. Nzakwica. Ariko nanjye ni we ndwaye. Ndamubwira wagiho Ni we. aho kugira ngo dusubirire aho ngaho, tugende tumubwire ko twamenye ko bakoreramo siporo, naho tumubwire ko tuje gukora siporo. Bakoreramo gym. Aha ni muri gym. Ni muri gym. Nta kibazo kibura umumaro warohoyo, ni muri gym tugende. Umva ye. Umva ye. Noneho twabimenye nuko nyine twari twibeshye. Mwamenye ibiki? Mwamenye ibiki? Nyine ntabwo ari ku ngufu, twebwe nyine turashaka gukora siporo, turashaka gukora gym. Ushaka gukora gym? Turashaka gukora siporo. Mwambaye n'amakoboyi se? Mbese amakoboyi niyo akora siporo cyangwa amakoboyi, ahubwo abantu nibo bakora Nta siporo? muntu uri gukora siporo yambaye ikoboyi. None se reka mubaze, imyenda niyo ikora siporo cyangwa umuntu niwe ukora siporo? Byose ni mu mutwe, jama. Ubusa nje nambaye ubusa ntabwo nakora siporo. Ashaka indangi igenda. Byose ni mu mutwe, niba wumva wabikora, ça va, ndakwemerera uzikora. Ubundi ngewe uzi ubundi ikintu gitumye nshaka gukora siporo, ni ukuvuga ngo muri karitsiye, urumva, muri karitsiye baramboneranye, birirwa bampondagura nk'abahonda ingoma z'abaporoso. Ubwo rero nanjye nkimara kuva hano nakoze rap, nterura, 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 nkahita Nanjye ejo njugunya ingegera. Ufite ibitekerezo bibi, ntabwo ushobora kurwana n'abantu, ntabwo tugenda, ntabwo tujya twemerewe. Umva. Oya. Umva. Oya. Umva. Nyine tubitekerejeho usanga ubundi siporo nimba atari ukugira ngo abantu barwane, urumva, umuntu azajya aterura ishyano ajugunye hariya. Urumva nyine twari tumenye nyine yuko ari siporo, gahunda atari ukurwana, ahubwo nimba akamaro ka siporo atari ukugira ngo umuntu akwiyenzeho, urumva, hakuriya nyine udufashe ugahita urujugunye, nimba atari ukugira ngo uzajye ufata umuntu, urumva, uhite Ariko siko ndamukora ibintu bibujije. Oya, nyine ukuntu bimeze, urumva, twebwe turagira ngo ibintu byose bigende mu murongo. Noneho nta kahe kamaro ka siporo niba atari ukugira ngo uzajye uterura ishyano uhita ujugunya? Yewe ndashaka kubibora. Nimutuze mbabwire, akamaro ka siporo nta kindi. Ni ukugira ngo umubiri wawe ube uri fit. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, iyo ukora siporo nta ndwara ipfa kuguhangara. Gukora siporo ntarwaragurika. Ntabwo warwara malariya. Bishoboka, ntabwo yaguhangara. N'igituntu hoya. Ntabwo ibyo byaguhangara, kuko umubiri wawe iyo ukora siporo wiyongera abasirikare. Ese ko ariyo mpamvu wajya kurwara inzoka ukirirwa Icyo usura? rero nicyo kintu umuntu aba akwiye gukora, nicyo gituma dukora siporo. Ntabwo dukora siporo kugira ngo tuzajye kurwana n'abandi bantu cyangwa se tuzajye kurwana n'inka, ntabwo ibyo bintu bigezweho. Twe dukora siporo kugira ngo umubiri wacu ube uri muzima. Ariko narumvishe ngo yuko ujya na siporo cyane utera akabariro bikemera. Ibyo ngibyo nabyo byashoboka kuko umubiri wawe uri muzima, umubiri wawe uri muzima nabyo. Hano rero ba nyine reka dukore siporo. Sawa, muze mbakoresha.